soko y'amazi meza, kandi gusenga ni ukuba ibyo dusenga. Ndagira ngo twinginge mwene data Marcel adusengere. Niba wumva hari aho wagotomeye icyaha, ntabwo tukubwira kwaturira muri message. Ni ukuri icyo bita kwaturirana narakibabwiye, ni ugusaba imbabazi umuntu wakoreye icyaha. Noneho hakaba icyaha abantu babiri bakorana babyumvikanyeho, niyo utacyaturira umuntu ugahinduka ntubu ukigikora, Imana irakweza. Imana ishaka impinduka kuruta kwatura. Niyo mpamvu niba wumva warahindutse, Satani ntagucira urubanza umubwire ngo ubu ndi icyaremwe gishya. Umuntu uzi ko yagotomeye ibyaha, Imana itubabarire bene data, Imana itubabarire. Kwera kw'Imana bibe kuri twebwe. Marcel nadushyira imbere y'Imana duciye bugufi, mitima yacu iramanutse, ndetse tumanuye amaboko nk'intwari zitsinzwe. Ibitekerezo byacu bikingurirwe Kristo kugira ngo twongere duhabwe imbaraga ye. Amen. Mana turagushimye, turaguhimbaje. Ijambo ryawe riravuga ngo bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana. Ariko muri iri teraniro abizera twamenye imbabazi za Kristo, tumenya umumaro we, ko yari uwo kuza akaza gukiza ibyaha by'abantu bari mu isi. Iyo umuntu atarizera ngo akizwe, ibyaha barabigotomera kubera ko bumva ko ari byo biryoshye, ariko icyaha ntabwo kiryoha kuko icyaha cyica umuntu w'imbere. Turagusabye muri iri teraniro aho twagenze hose hadatunganye, ibyo twakoze hahandi hose twagayishije izina ry'Imana yacu, ibyaha tukabigotomera. Muri iri teraniro turongeye tusabye Imana kugira ngo irusheho kutweza no kudutunganya. Amaraso y'Imana, amaraso ya Kristo Yesu yongera agira umurimo, akore ibikomeye ku buzima bwacu, duhindurwe rwose, kandi nta kindi kiduhindura uretse kwemera ko turi abanyabyaha. Iyo twemeye ko turi abanyabyaha, muri twebwe hagaragaramo gucishwa bugufi, umwuka w'Imana agakorera muri twe. Nta munsi n'umwe Imana yageze ikorana n'abantu bishyize hejuru, kubera ko kwishyira hejuru bibanziriza kugwa. Ariko muri iri teraniro ducishijwe bugufi kugira ngo icyo Imana ishaka aba aricyo kibaho. Aho Satani yatwanduje ibyo twakoze mu buryo bwo kwirengera kugira ngo twishakiremo amahoro, turagusabye kugira ngo Imana itugarukeho, idukureho imyanda yose umwanzi yadusizeho. Mu cyaha nta bwiza bubamo, mu cyaha nta mahoro abamo, mu cyaha kibuza amahoro, umuntu akaba hari inzererezi. Ariko turagusabye kugira ngo utugarukire. Umuntu wese arisuzumye ku bw'uyu muramyi, Mwami, imitima yacu reka yongere yezwe n'Imana. Reka tugende nk'uko Imana ishaka, Imana iduhindure, iduhereze ubuzima bushya, kandi ubuzima bwo muri Kristo Yesu. Ubuzima yo tubuhawe tugenda nk'uko Imana ishaka, kuko tumaba tumaze kubyarwa n'ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana rikatugiraho uruhare, ntabwo tuba gucirwaho iteka, kuko tuba tumaze guhinduka ibyaremwe bishya. None umuntu wese uri muri iri teraniro wagendeye mu nzira y'icyaha, tumuhamagariye Imana kugira ngo imweze. Amaraso ya Yesu yongera akora imirimo, Imana yongera ikora imirimo n'ibitangaza muri iri teraniro. Muri iki gihe cyo kuziburirwa amasoko turasenze kugira ngo Imana ibanze itweze rwose. Nitumara kwezwa n'Imana turagenda nk'uko Imana ishaka, kandi umwuka wera w'Imana ari muri iri teraniro kugira ngo ahindure ibidahinduka. Urakoze kuri Imana yacu bwite, kandi ukaba uri Imana igibasha gukora iby'imbaraga. Mu byaha nta bwiza bubayo, mu byaha nta mirimo yo gukiranuka ibayo. Niyo mpamvu twiyambuye imyambaro Satani yatwambitse kugira ngo Imana iturebe neza, itwishimire, duhinduke rwose tugize imitima mishya. Mwami, biragatsindwa kwitwa abakristo ariko imirimo dukora igayisha iryo zina twitirirwa. Izina rya Yesu ni izina ry'iriziranenge, ntabwo ryegeze rikora icyaha, ryemeye kwishyiraho ishusho y'ibyaha, kandi muri we ari umuzima
ubuziranenge, kwari ukugira ngo yisanishe n'abaje gucungura natwe duhinduka abazima. Nta nubwo yatinye gupfa, bya byaha byagombaga kutwica yemeye kubyishyiraho, agera no mu rupfu. Ageze mu rupfu aratuzura tuba bazima. None uyu munsi turi kuvuga ubuzima bwa Kristo muri twebwe, tumubwiriza, tuvuga imirimo y'Imana. Imana ntihabwe icyubahiro. None muri uyu mwanya byatumarira iki gutunga byinshi? Muri uyu mwanya byatumarira iki kwitwa abakristo ariko tudafite imirimo igaragaza uwo mwami twitirirwa? None iyi mirimo yose turayambuye muri iri teraniro. Imana nikorana n'ubugingo bwacu mu izina rya Yesu Kristo. Imana ivugire muri twebwe, Imana yongere ikore iby'imbaraga, yongere izure abapfuye, kandi Imana itanga ubuzima muri iri teraniro. Aya masengesho y'iminsi 7 turakwihaye mwami Yesu, turakwihaye kugira ngo uvugane natwe, ugendane natwe, ugendane muri twe, kugira ngo tugende nk'uko Imana ishaka, kandi tugaragaze ishusho ya Kristo mu batarakumenya. Muri iyi si y'umwijima tugenda turi abana b'umucyo mwami Yesu, kugira ngo uyu mucyo uhindure benshi bave mu mwijima wicura burindi. Turagushimiye ko wadutoranyije kandi ukadushyiraho kugira ngo twamamaze ishimwe ry'Imana yacu. Nta wundi wakora ibyo uretse uwamaze kwakira ubuntu bwa Kristo Yesu, akamenya inzira akwiriye kunyura. Niyo mpamvu aba bene data turi muri iri teraniro bataramenya inzira bakwiriye kunyura. Umwuka wera ibamenyeshe, umwuka wera bafata ukuboko, umwuka wera bateza intambwe, umwuka wera bigishe. Haleluya! Umwuka wera ababera ubuzima, umwuka wera bavuganire, umwuka wera barangire, umwuka wera bagezeyo. Kandi abagendanye n'Imana baba bafite ibyiringiro ko Imana bizera itabata mu nzira, kubera ko rero twakumenye. Imana izatugezayo, izatugeza mu masezerano, ntabwo izatureka. Waraducunguye nibyo, udukuye mu kuboko k'umwanzi ubwo Satani yari amaze gutsindira isoko ryo kugira ngo atujyane, ariko Imana yari igaragaje, Imana ishyiraho inzira. Ibyo wakoze mwami turabigushimiye, turabigushimiye. Turi muri iri teraniro none Data wa twese mwiza, ibyaha twagotomeye tuzi ko ari amazi meza turi kunywa, byatugezemo biratwica, byatugezemo biratwangiza, byagezemo byica umubano wacu n'Imana. Ariko uyu mwanya ibyo twanyweye tubyita byiza, turabyirukanye muri twe kugira ngo Imana itweze kandi dushyire ku murongo, tube turiho turi ibyirato by'Imana. Urakoze ko tukuzamuriye icyubahiro muri iri teraniro, kandi Imana irakwiriye. Ufite umugambi mwiza kuri twe, Imana ishimwe. Ufite umugambi mwiza kuri twe, abanyamasengesho bakwizera bagahamya ibyo gukiranuka. Imana ibabikiye ubwami. Nubwo twahura n'intambara, tugahura n'ibisitaza, nubwo Satani yatugerageza, nubwo Satani yatwanga, ariko Imana itubereye maso. Imana ishimwe mwami, tukwikomejeho, umutima wacu turawuguhaye. Imana ihindura amateka y'ubuzima. Imana ishimwe muri iki gihe cyo gusiburirwa amasoko yacu Imana yazibure. Imana ishimwe, aho kubona ibyago no kubona amarira tubona ihumure ry'Imana kandi tugubwe neza. Urakoze mwami kubana natwe kandi ukatugirira neza. Imana ishimwe, Imana ishimwe ku bwa Kristo Yesu, amen. Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ibaha umugisha. Iyo tuvuze ngo Imana ibaha umugisha, tubivuga mu magambo, Imana ikabishyira mu bikorwa. Nahoze nganira na bene data hirya ya mikoro, ndi kubabwira ko amagambo yose twatura mu buryo bw'umwuka abaho ikintu kiyabuza kutugiraho influence, nuko twatura umugisha twebwe tutaraba abanyamugisha, nuko hari ibintu turema twebwe tukirinda koreka bikaguma kugenda. Hari ibibazo mwagiye mubaza, Marcel araza kubihuriza hamwe dusoje uyu mwanya mutoya w'ijambo ry'Imana, hanyuma tugende dusubiza buri muntu ibingana n'ibyo yabajije. Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ibaha umugisha. Ndagira ngo tugaruke ku magambo twavuze. Hari umurongo muri kubona muri screen uri kugenda utambuka, igitabo cy'Itangiriro igice cyaho cya 26. Ntabwo ngira ngo tuze kuhasoma dutinze,
ndagira ngo dusome ayo magambo 3 badushyiriyemo, turaza kuganira ku byanditswe, turagenda tubyifashisha. Marisere araba hafi ya Bibiliya, nimvuga imirongo arajya dufasha kuyisoma. Jene hano yanditse amasoko ntabwo ari double O, izo O ntabwo ari nuza, ahubwo hajyayo akanyerezo hirya k'ubutinde hejuru ya O. Hanyuma ingingo ya mbere ngira ngo tuganireho ni ukuba nk'ibyo dusenga. Ndagira ngo gatoya ubanze usura ibitekerezo byawe tuganire. Gusenga ni iki? Bwa mbere gusenga ni ukuganira n'Imana mu buryo bwinshi. Iyo umuntu asenga, intambwe ya mbere yo gusenga mu byiciro 3 bigize isengesho Yesu yigishije abigishwa, harimo ijambo Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze. Ntabwo nciye mu isengesho ndabiseguraho. Harimo amagambo 3. Data wa twese ni uguhamya, izina ryawe ryubahwe ni ukuramya, ubwami bwawe buze ni ugusaba. Hanyuma iyo turi guhamya Imana tuba turi gusenga. Guhamya Imana ni Data wa twese. Ese namwe niko mubyemera? Imana ni Data, igirira neza abo mu mujyi, niyigirira neza abo mu cyaro, yifasha abize, niyifasha abatarize. Imana y'ababyaye niyo Mana y'ingumba, Imana y'abazima niyo Mana y'abarwayi. Amen. Ntabwo ndibuze gutinda, murabibonaho iminota igeze, nababwiye ko nshaka kugendana n'igihe muri aya materaniro kugira ngo mujye mubona uburyo mu programa gahunda zanyu. Ndongera mbisubiremo, Imana ibeshaho abatunzi niyo ishoboza kubeshaho abadatunzi. Imana ni Data wa twese. Uko ni uguhamya. Noneho kuba ibyo dusenga, niba Imana ari Data wa twese tukayikenera kwiparticipa muri za nshingano zose, natwe turasabwa kubonekaho Imana idusaba. Niba Imana ari Data, egari ko nawe uri umwana w'Imana, ni iki gihuza umwana na se? Ntabwo ari ukurya ibyo se yahashye, si ukuba mu rugo rwa se na nyina, ntabwo ari icyo. Ahubwo ikiguhuza wowe na so ni DNA, ni uturemasano, ni uturemangingo. Noneho birarenga bigahereza umwana imiterere ya se. Bibiliya ivuga iki? Iravuga ngo babone imirimo yanyu bahere ko bahimbaze so wo mu ijuru. Iryo ni ihame rya mbere kuba ibyo dusenga. Umuntu wese uri muri aya masengesho y'iminsi 7, niba uvuga Imana yera urasaba kwezwa, kuko ijambo ry'Imana riratubwira ngo hatabayeho kumeneka kw'amaraso ntihariho kubabarirwa ibyaha. Amaraso yaramenetse. Ubwo amaraso yamenetse, tugomba gusenga ibyaha byacu bibabariwe. Kandi ni iki gituma tubabarirwa ibyaha? Ntabwo ari uko twabyatuye burya, ahubwo ni uko twizeye imbabazi. Noneho tukatura duhamya ko turetse ibyo twatuye. Kwatura ni uguhamya ko turetse ibyo tugize dute twatuye. Imana ibaha umugisha kuba ibyo dusenga. Bibiliya ivuga amasengesho y'abafarisayo. Abafarisayo bisobanura iki? Bivuga abahunga ikibi. Ni abantu bongereye amategeko y'Imana, bakereya n'imigenzo n'amahame by'amadini. Amategeko 10 barayafata bayagira 613, bongeraho amategeko 603. Biravuze ngo ni abantu biyemeza ibyo batakora, ni abantu bahiga imihigo batashobora guhigura. Ndagira ngo tubisanishe, si matinda aho ngaho kuko twari twabivuze. Umuntu kuba ibyo asenga, ururimi rwawe iyo rusenga ruvuga ruti? Ruravuga ngo Mana ikiranuka, Mana yo kwizerwa. Wowe ni iki kikugonga? Hari abantu mwagiye mubaza ibibazo twagiye twirengagiza kuko twari tutaragera hano. Hari n'igihe umuntu abaza mbere yo kubwirwa ugasanga asubirije mu byo yabajije. Mana ikiranuka. Dawidi yarabivuze, aravuga ngo gukiranuka kwawe nibyo byankingiye. Daniel arasenga aravuga ngo abazi Imana yabo bazakomera. Ufite ikintu uri gusaba ku Mana, ntabwo uyu munsi ari uw'ibyifuzo, mu nyumve neza. Ariko first of all turi kubwira Imana ngo igomorora amasoko yacu. Ndaje tugere ku isoko dukwiriye gusengera.
ariko iyi Mana turi kubwira ni Imana ikiranuka. Salomo yandika mu gitabo cy'umubwiriza yaravuze ngo ntukihutire kugira icyo uvugira imbere y'Imana, kuko wambaye umubiri Imana ikambara icyubahiro. Ukaba uri mu isi, Imana ikaba iri mu ijuru. Imana igakiranuka, wowe ugakiranirwa. Ninde muntu wihutira gusenga imbere y'Imana? Bene data bakundwa, umubabaro utwegereza Imana, utuma tujya gushaka Imana, ariko umubabaro ntuduhuza nayo. Iyo dufite ibyifuzo twiruka tujya gusenga, ariko ibyifuzo ntibituma tumenya Imana. Iyo wowe urwaye ushaka ko Imana igukiza, wirukanka ubwira Imana ngo Mana, Imana inkiza. Ariko ni iki gituma Imana itwumva? Nuko dusa n'ibyo tuvuga iyo dusenga. Imana ishimwe. Nuko dukora ibyo dusenga. Rero intambwe ya mbere muri iyi ntego nuko hari udupuwe twinshi nagiye ntwandika, hari udupuwe twinshi muri iyi ntambwe ya mbere yo kuba ibyo dusenga. Hari udupuwe twinshi tudushoboza kuba ibyo dusenga. Imana itugirire neza. Agapuwe ka mbere nakarebye, narebye ni iki cyatuma tuba nk'ibyo dusenga. Icya mbere ni ugusoma ijambo ry'Imana tugaha Imana igihe. Ni iki cyatuma tuba nk'ibyo dusenga? Niba Imana ikiranuka, ni iki cyatuma twebwe dukiranuka? Ibyo tuvuze Imana ikiranuka, wabivuga Imana ikumva ari umukiranutsi wayo uri kubivuga. Nimusome Bibiliya, musure Bibiliya. Ni iki cyatumye Imana yirata Yobu imbere ya Satani? Yabwiye Satani ngo uvuye he? Aravuga ngo mvuye kuzerera mu isi no kuyitambagiramo. Iramubwira ngo wabonye umugaragu wanjye Yobu uburyo akiranuka. Muzi ko kubera kudasa nk'ibyo dusenga, abantu bazi ko gukiranuka bidashoboka. Kubera iki? Ngo Bibiliya iravuga ngo uwiyise umukiranutsi aba yise Imana inyabinyoma. None se mu ijuru ntabwo hazajya umuntu uvuye mu ijuru. Mu ijuru hazajya umuntu uvuye mu isi. Bibiliya ivuga iki? Iravuga ngo abera bo mu isi nibo mfura Imana yishimira. Izakwishimira ite utejejwe? Uzera gute utabibyo usenga? Kandi uzera gute udakiranuka? Gukiranuka ni iki? 5 muri Matayo umurongo wa 45, Bibiliya iravuga ngo namwe mube mukiranutse nk'uko so wo mu ijuru akiranuka. Gukiranuka ni iki? Ni ugukora iby'Imana ishaka, kuko nayo irakiranuka. Iyo ukoze iby'Imana ishaka, bwa mbere bigutuza kure y'ibyaha. Gukora iby'Imana ishaka bigutegeka kugendera mu migambi yayo. Amen. Gukora iby'Imana ishaka bituma wirinda kuba nk'ab'isi. Ikindi cya kane, bituma ugendana ishusho y'Imana mu mubiri ubora. Bituma ugira ishusho y'Imana mu mubiri upfa. Bituma ugira ishusho y'Imana mu ntege nkeya z'umuntu. Gukora iby'Imana ishaka binesha bigacogoza imigambi ya Satani. Kubera ko iyo ukora iby'Imana ishaka, Imana ishimwe. Ibi ndabisubiramo. Iyo ukora iby'Imana ishaka, ndababwira impamvu tubikora, ndababwira ikidushoboza kubikora, ndahanyura nihuta. Gukora iby'Imana ishaka bigukura mu rubyaro rw'ab'isi, bikagaragaza warabyawe nande. Ukora ugushaka kw'Imana niwe ubyarwa nayo. Imana ishimwe. Haleluya. Kuba ibyo dusenga, intambwe ya mbere ituma twumvirwa n'Imana. Byaba ari igihombo tubabwiye ngo nimupfukame dusengera ibyifuzo, byaba ari igihombo tubabwiye ngo akira urubyaro, ariko tutaraba ibyo dusenga. Imana irashaka ko nuhamagara umuriro usa nawo. Nababwiye icyemezo cya Eliya. Eliya yahamagaye umuriro nawe ubwe asa n'amakuba, ku buryo abagabo b'ibwami bamurebye baramutinya. Imana ishimwe. Iyo ukora iby'Imana ishaka uba witandukanyije n'isi. Bwa mbere, niba wakoze iby'Imana ishaka, egari gukiranuka. Niba ukiranutse rero, nabibabwiye gukiranuka bitwegereza Imana, Imana ikatwegereza abantu, abantu bakatwegereza ibintu. Iyo ni intambwe ya mbere. Kandi bya bintu nibyo byifuzo turi kugira gute? Turi gusengera. Ba bantu nibo turi gusengera. Mujye mwubaka cano, mujye mwubaka connection. Iyo shene ibeho. Bene data, muri aya masengesho ntuzibagirwe guhamagara abantu b'umumaro. Ntabwo Abayisiraheli bari kuva muri Egiputa batabonye Mose. Hari ubuzima urimo bukeneye Mose. Amen. Ntabwo abahanuzi bari kujya mu buvumo badafite ubahisha. Bari bakeneye Obadi ubahisha amakuba ya Ahabu.
akanabagaburira. Hari ikiganza ukeneye ko kikurambukira kugira ngo ubuzima bwawe bumare kabiri. Eliya ntabwo yari kumanura umuriro atabonye umuvomera. Yari akeneye umuvomyi uri busuka amazi ku gicaniro. Imana iguhuze n'umuntu, Imana ibaha umugisha. Ni iki cyatuma tuba ibyo Imana ishaka? Bwa mbere ni ugukora iby'Imana ishaka. Kuba ibyo dusenga ni ugukora iby'Imana igize gute ishaka. Bwa mbere gukora icyo Imana ishaka biduteza iyihe ntambwe? Biraducura bikadukura mu nyama y'umuntu, bihindura ibyo dutekereza. Gukora icyo Imana ishaka bituma kamere yacu icurwa, ikoroha, umuntu akaba flexible. Bene uyu muntu rero ni nawe wuzura umwuka wera. Bene uyu muntu ni Imana yirata nk'ibigwi. Imana ishimwe. Erega ubu mutegereje ngo ndavuga ibirenze ibyo. Umuntu wakoze iby'Imana ishaka, ushobora gusenga usaba ibyo ushaka, Imana ntaba ari ibyo ikora, igakora ibiruta ibyo wasabye. Umuntu wakoze iby'Imana ishaka, Imana ntiyita ku byo yavuganye nawe, kuko ibyo yavuganye nawe hari igihe byari biri mu mwuka wawe, twabiganiriye, biri muri wa mwuka w'ibitekerezo by'imishinga ufite, ariko Imana igakora ibihuye n'ibyo yagambiriye mu mwuka w'Imana bwayo kuri wowe. Ukajya kubona ukabona umushumba waragiye ngo acyure intama nzima, Imana imusanze mu ishyamba ikamubwira ngo nkugize umwami. Ni ibintu binyuranye n'ibyo dutekereza. Ukajya kubona umuntu utarize ashyingiwe n'umuzungu badahuje ururimi. Muri iri teraniro hano ku ijwi ry'umukanguzi muri abahamya babyo, ndabivuga nihuse. Muribuka umwana w'umukobwa wari umunyamasengesho wari yifitiye imyaka myinshi, arasenga atanga ituro turi ku ijwi ry'umukanguzi, asaba ikiraka, Imana imwihera ikiraka cyo kujya gufurira abantu. Birangira umwana wo muri rwa rugo yagiye gufuriramo ari we umubengutse aba umugabo we. Bene data, gukora iby'Imana ishaka bigutuza ku gasozi kariho amasezerano y'iby'Imana yateganyije mu buzima bwawe. Gukora iby'Imana ishaka bigukura mu bushake bwawe, bikagukura mu bushake bw'abantu, bigukura mu gisekuru cy'iwanyu, bikakurenza imivumo, bigukuraho karande, bikuraho inyatsi, bikakugeza mu nyungu z'ubumana mu buzima bwawe. Turacyari gusenga, kuba ibyo dusenga. Iyo ni intambwe ya mbere. Hanyuma ubishobozwa n'iki gukora iby'Imana ishaka? Gusoma ijambo ry'Imana. Ntabwo ari ukurisoma gusa, aho ndahita mpashyira akitso. Si ugusoma ijambo ry'Imana gusa, ahubwo ni uguharanira gushyira mu bikorwa ijambo wasomye. Ko nasomye ibi nabikora. Hari ijambo Perezida Obama yakoresheje agiye kwiyamamaza. Bavuga ko yari umwe mu baperezida bari bakennye. Atangiza icyo bita $1, idolari rimwe muri kampeni. Nicyo bise $1 campaign, idolari rimwe buri muntu. Birangira ishyaka rye riri kuguza andi mashyaka. Baramubaza ngo waba perezida? Ijambo yakoreshaga rero ari muri campaign yaravugaga ngo yes we can. Iri jambo yararigiraga. Wabishobora se wowe? Yego nabikora. Iryo jambo ntirive muri wowe. Washobora kunezeza Imana? Yego nayinezeza. Washobora kuba icyo Imana ishaka? Yego nabacyo. Washobora kwakira umugisha? Yego nawakira. Mu buzima bwawe kuba ibyo tugize gute? Dusenga. Iyo dusenga tuvuga Imana y'inyembaraga, ariko twamara gusenga tugacogozwa n'amakuba dufite. Ugasanga yari uvuye kumanura umuriro yumvisha ijambo rya Yezebeli arirutse. Eliya washoboye abahanuzi 850, umugore umwe aravuze arahunze. Umuntu ufite Imana ikiranuka ishobora zose aracyari kurira ngo abarozi, aracyavuga ngo ndimuka, aracyavuga ngo baranzengereje. Kuba ibyo dusenga harimo haleluya, harimo kwemera gushyira mu bikorwa no kuba iby'ijambo ry'Imana twasomye rivuga. Ihindura abamarayika bayo kuba ibirimi by'umuriro, ihindura abamarayika bayo kuba ibirimi by'umuyaga, naho abagaragu bayo bakaba ibirimi by'umuriro. Ni bande abagaragu b'Imana? Ni bande? Ni twebwe.
umuriro wawe utwika iki? Ese ikiganza cyawe cyasengera umurwayi agakira? Yego cyabikora. Ese ukuguru kwawe, ikirenge cyawe cyatera intambwe kikarengaho? Yego cyaharenga. Nawe se wakora mariage? Yego. Nawe wakubaka rugakomera? Yego. Imana ishimwe. Wisigaraho ba ibyo usenga. Ntabwo ari ukuririmba inyanja itukura yacitsemo inzira. Ubuzima bwawe se bwo bwe kuba inyanja y'umwijima. Ntabwo ari ugusoma ijambo ry'Imana gusa, ni no gukora ibyo rigize rite, ibyo ridusaba ukabishyira mu bikorwa. Intambwe ya mbere ni ugukora icyo Imana ishaka, binyuze mu buhanuzi, binyuze ku ijambo uzi, binyuze ku ryo wasomye, binyuze ku nama wahawe, binyuze uko Imana ishaka. Kubera iki? Hari abantu muri mwe mujya mushaka kutubaza ngo kudefiriza ni icyaha, gusuka ni icyaha, kwambara amapantaro ku mugore ni icyaha, kunywa inzoga ni icyaha. Imana yo muri wowe ikubwira iki? Gukora icyo Imana ishaka. Gukora icyo Imana, hanyuma Imana ivugana nawe mu buhe buryo? Ivuganira mu mutima, umutima ukagutera ipfunwe. Niba uguteye ipfunwe, kora icyo Imana ishaka. Ntabwo abantu bose babuzwa bimwe. Inzoga zabujijwe abanaziri, ntabwo ari bose. Abakorinto babujijwe gusenga badateze ibitambaro, ariko abakorosayi basengaga ntabyo bateze. Bigeze muri Efeso, Timoteyo arababwira ngo ntimukarimbishe kuboha imisatsi gusa, biravuze ngo mukenere n'indi mirimbo nubwo mwaboshye n'umusatsi. Kwambara amapantaro, ni Bibiliya ivuga ngo ntukambarane n'umugabo kandi uwo si wo wari umwambaro. Si ibyo dushaka kubabwira, ariko gukora iby'Imana igize gute ishaka. Imana ivugira mu bayobozi bawe, ikavugira mu byanditswe, ivugira mu mwuka no mu mutima wawe. Imana yo muri wowe ibikubwiraho iki? Gukora icyo Imana. Hanyuma nihute soma ikindi marenge. Icya gatatu ni ukwirinda kuzuza ibitekerezo byawe ibintu bibi, binyuze mu byo wumva, ibyo ureba, naho ujya. Ndabaha impamvu. Kuba ibyo dusenga, kugira ngo tube icyo dusenga, birasaba kurinda ibitekerezo byawe kumva ibindi, kubera ko ibintu biri muri wowe bizafata umwanya munini bikuyobora. Ni iki amateraniro adufasha? Adufasha kubika ibitekerezo byacu mu bumana. Niyo buryo utafashijwe, ubwenge bwawe ntibuba bwabonye ibirangaza by'isi. Amen. Amatwi yawe najya kumva ibitari iby'ubugingo, hunga. Wibika, rekeraho, wikemera ko servo yawe ibika ibintu bidafite umumaro. Intambwe ya mbere bizagufasha kutemera kubika ibidafite umumaro, bizakurinda kwivanga n'andi mahanga. Exactly. Bizakurinda kwivanga n'andi mahanga, bizakurinda gusa nayo. Imana ishimwe. Icya kabiri, bizakurinda kwanduza ubuturo bw'Imana muri wowe, kuko iyo ubuturo bw'Imana muri wowe butanduye, isengesho ryawe rigira autorite, rigira ubutware, urategeka bigakunda. Ariko iyo wanduye uvuga amagambo akomeye ariko ntakore n'ibyoroshye. Yesu, abantu turi kumwe baranyumva? Iyo umuntu yarangaje amaso ye, iby'amaso yabonye, ntabwo uyu munsi ndi buhatinde, ariko mu nyumva iby'amaso yabonye n'iby'inzozi zigarura. Inzozi zigarura ibyo wabonye,
hari abantu bagiye kuvuga ngo barose n'ibyo batabonye. Impamvu mwarose ibyo mutabonye ni uko mutazi uruvangitiranye ubwonko bukora buri kuvanga inzozi. Inzozi zishobora gufata urugendo wagenze imyaka 6 zikakuba ya speed yose, zikayikuba mu munota umwe ukarota uri guhanuka. Iyo ni refreshed, niko siyansi ivuga. Mu buryo bw'umwuka inzozi ni ikindi kiganza Satani cyangwa Imana bakoreramo. Imana ikoresha icyo kiganza mu buryo bwo kugukebura byihuse uri muri dimansi itumvira Imana, cyangwa Satani agakoresha icyo kiganza cy'inzozi mu buryo bwo kukunaniza byihuse, kuko abantu benshi ikirere cyanyu cy'umwuka gifungirwa mu nzozi. Kugira ngo ufungure icyo kirere rero nuko usukura iby'amatwi yumva n'iby'amaso agize gute areba, ukirinda kubika mu mutwe wawe ibintu bibi, ukirinda gusevinga mu bwonko ibintu bidahuye n'umugambi w'Imana. Turacyari ku ntambwe imwe yo kuba ibyo tugira dute dusenga. Kugira ngo tube icyo dusenga biragusaba iyi ntambwe ya 3. Iya mbere ni ugukora icyo Imana igize gute ishaka. Intambwe ya 2 mu nyibutse, barabyibagiwe n'abo turi kumwe. Hari abantu babyanditse. Intambwe ya mbere ni ukuba icyo dushaka, sibyo? Intambwe ya 2 gukora icyo Imana ishaka. Intambwe ya 2 ni ugusoma ijambo ry'Imana bitari gusa, ugakora n'icyo ijambo rigutegeka. Intambwe ya 3 ni ukwirinda kuzuza ibitekerezo byawe ibintu bibi. Ibitekerezo bigira amarembo menshi. Bigira irembo rya kamere, iryo ntabwo ndivugaho none. Kamere yawe ishobora kukugenera ibyo utekereza n'ibyo ukora. Kamere yawe igengwa n'ibintu bibiri, culture and character, imico n'imiterere. Hanyuma imico n'imiterere niwo mugozi abantu mujye mushaka gukorerwa deliverance bararitse muri aya materaniro. Imico n'imiterere niwo mugozi uhambira umuvumo na karande ku muntu. Iyo uhindutse mu muco, imigenzo yose wakoreweho mu buryo bw'umuco ibihindutse. Iyo uhindutse mu miterere, ibyo wakoreweho byose byaba wakomoyeho iyo miterere biba bihindutse, ukaba icyaremwe gishya. Uyu munsi muribaza ngo kubera iki nahindutse, ibyari bindiho ntibihinduke. Koko se warahindutse? Ntabwo ukiri umusinga, ntukiri umuhutu, ntukiri umututsi, warahindutse ubiki. Niba warahindutse ukaba umwana w'Imana, fata icyo uri cyo kirwanye icyo wari cyo. Amen. Noneho intambwe ya 3 ndi kwihuta kugira ngo tuze gufata conclusion. Ndabona nsigaranye iminota igeze muri 2, ariko nditizaho mikeya. Ni ukurinda ibitekerezo byawe ibintu bibi. Amen. Iyo urinze ibitekerezo byawe ibintu bibi, tubonye ko ubutware bwo muri wowe nibwo bukora. Niki gituma usenga ibintu ntibihinduke? Twarabivuganye. Iki ijambo ritaguhinduye ntiwarihinduza ibindi. Umwuka utaraguhinduye ntiwawuhinduza ibindi. Umwuka ntiwakwirukanye mu butware bwa Satani. None wowe urashaka kuwukoresha ngo wirukane ubutware bwa Satani mu wundi muntu. Bene damutekereze, turi mu masengesho y'iminsi 7. Mureke twige ijambo ry'Imana neza. Niba umwuka utaragukuye mu bwami bwa Satani, uri gushaka gukoresha uwo mwuka utarabugukuyemo, wowe wirukana ubwami bwa Satani mu wundi muntu. Exactly. Ubu uri umutangabuhamya wawe. Wowe koko. Hanyuma ndagira ngo ngusabe nkubaze, abadayimoni uri kwirukana babushye isezerano ryawe, abadayimoni uri kwirukana batera umwana indwara, abadayimoni na karande uri kwirukana, muri wowe havuyemo abangana iki ku buryo ugira imbaraga zirukana abatuye ahandi? Ni iki kikumenyesha aho dayimoni iri? Ni imirimo ukora, ni uburyo uteye, kwivumbura bya hato na hato, kutababarira, kutagira urukundo, guhutiraho, guhora inzigo. Izo zose ni imbuto zigaragaza ko dayimoni itakugiye kure mukiri hamwe. Uwo mudayimoni ajyanwa n'iki? Ajyanwa no kubanza gusukura ibitekerezo byawe.
ikindi, kwima ibitekerezo ikintu kibi bikwambura kubaho mu isi y'umwijima ukoreshwa na Satani. Bituma Satani atabona umubiri wawe nk'igikoresho. Bituma Satani atabona umubiri wawe nk'igikoresho. Hari ibintu rero byo muri wowe bitakugiraho ingaruka, kamere, ya miterere, ya mivumo na karande ntibyakugiraho ingaruka bidafite ibintu wumvishije bikoresha. Kugira ngo iyo karande ikore, kugira ngo uwo muvumo ukore, kugira ngo ibyo byose bikore, nuko biba bifite urufatiro mu byo ureba, mu byo wumva, aho ugenda, aho utuye n'aho ukorera. Nuko biba bifitemo urufatiro. Yego. Yego. Amen. Amen. Twebwe turasengera ibyifuzo nibyo, ariko ntabwo ari bwo bwa mbere tubisengeye. Twabisengeye igihe kinini. Icyifuzwa cya mbere ni ukuba ibyo dusenga. Amasengesho usenga bayo. Niba uvuga kubabarira babarira, niba uvuga gukunda kunda. Kandi tubiterwa n'iki? N'izi ntambwe tubonye. First of all, gukora iby'Imana ishaka. Secondly, gusoma ijambo ry'Imana tutarisomye gusa, tugakora iby'iryo jambo twasomye bidutegeka, kandi twabonye ko bishoboka rwose. Icya gatatu, kutemera ku bitekerezo byacu bibika ibintu byanduye. Muri iyi minsi ufite smartphone, muri iyi minsi wirirwa kuri chat, uri kurebaho ibiki? Ibyo bintu uri kureba nibyo bigaruka kuri wowe. Ikimenyimenyi, wirirwa mu nkuru za hato na hato ziturutse mu byo wumvise n'ibyo wabonye. Dore inkuru ikwiriye rero ku mukiranutsi n'ugutangaza ibya Kristo Yesu, wabitangaza hehe nta bihari? Urasabwa kuva muri ibyo byanduza ubwonko bwawe. Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ibaha umugisha. Nibwo utera intambwe ya kane yo kubaho mu buzima bw'ibyo usenga. Amen. Iyo ubayeho mu buzima bw'ibyo usenga rero, uterwa umurava n'umwete n'ijambo ry'Imana. Hari abantu batazi ko ubunebwe ari impano ituruka kuri Satani. Ubunebwe ni impano ituruka kuri Satani. Hari abantu batabizi. Ni impano ituruka kuri Satani ituma mutavoma ubwinshi bw'umugisha ubitswe mu by'Imana yavuganye namwe. Niba Imana yaravuze ngo nzaguhera umugisha mu gukora, Satani akubikamo ubunebwe. Akakubikamo ubunebwe bwo gusenga, ukajya utuma abantu gusenga. Iyo wamaze kuba icyo wasenze, Imana igutera umurava. Kuba ibyo usenga bigutera umwete. Amen. Ikindi cya kabiri, kuba ibyo usenga bikuremera amashimwe. Uhorana amashimwe. Uhorana amashimwe ya buri munsi. Imana irema amashimwe. Hanyuma ikindi cya nyuma, bigutera guhora wisuzuma kuri mu bushake bw'Imana. Iyo ni intambwe ya mbere mu ntambwe eshatu. Hanyuma intambwe ya kabiri, amasoko. Ntabwo mpatinda, isoko twabonye ko ari umugisha ufite inkomoko mu biganza by'Imana gusa. Isoko n'amasoko yo mu isi ntabwo aturuka mu isi. Ntabwo ngiye kubigisha geography, ariko first of all, muzi ko amasoko yose yuzuzwa n'imvura. Imvura ntituye inaha. Abize geography ari icyo mutubwira, imvura iri mu bintu bigize isi, iri mu bintu bifite ubuzima bw'isi. Imvura itabayeho isi ntiyabaho. Imvura rero iremwa n'iki? Umuyaga ntabwo urema imvura, ahubwo umuyaga uhereza imvura amerekezo. Ikirema imvura batubwiye ni icyitwa evaporation. Iyi evaporation ni ukuzamuka k'umwuka, ariko ndagira ngo mbabaze, uwo mwuka wo wazamutse uturutse he? Uwo mwuka wo wazamutse uvuye mu mazi yaremwe n'Imana mbere y'uko Imana irema imvura. Bibiliya ivuga iki? Iravuga ngo mbere na mbere hari hariho ubusa, isi yari iriho amazi gusa. Amen. Aya mazi ntawe uzi inkomoko yayo. Nayaremwe n'ibiganza by'iki? By'Imana. Bibiliya ivuga ibintu bibiri, ivuga ibiva bibiri. Ntabwo aha hantu ndi buhasobanureho mpatinze, ivuga ibiva bibiri, ngo kimwe gishyira hejuru ikindi gishyira hasi. Dore ubuhanga bw'Imana.
ngo ibiva bibiri, iyo ni ikiyaga, ikindi ni imvura. Nimutekereze Imana gukora imbaraga zayo ikabika amazi hejuru, ikabika amazi hejuru ntamenekere igihe ashakiye, cyangwa amenekere yo hose icyarimwe arangire. Ayo hasi ntarenge ingomero zayo, ayo hejuru ntamanuke ngo agwirirane. Ndagira ngo mvugane namwe ngo iyo yabikoze ityo niyo nyir'amasoko yose. Amen. Iyategeka kududubiza mu buryo bwayo, adudubize mu bugingo bwawe, adudubize mu buzima bwawe, adudubize mu muryango wawe. Aya masoko Imana iyagomorore. Tole sani mahori ya donasi. Imana idudubiza aya masoko mu mibereho yawe. Imana idudubiza amariba yanyu. Isoko ni umugisha ufite inkomoko ku Mana gusa. Birashoboka ko Imana yaha umugisha umuntu utarabyara, kuko na Mariya yasamye inda nta mugabo baryamanye. Ijambo rya mbere mbabwiye ku masoko, ntabwo Imana yabura icyo ikora kugira ngo iguhe umugisha wo mu masoko yayo. Ikibuza umugisha wo mu masoko yawe kuza ni uburyo amasoko yagomewe. Ndibwira ko nzahatangirira ejo, reka tuze gusoreza hano tutarambiranye. Reka nsoreze hano tutarambiranye. Igihe nacyo ni igihe, kandi kutagira gahunda nabyo ni igisobanuro gifite indimi zimbi. Ukuyemo iki kugira ngo dusenge? Tubitse ibyo bibiri. Amasoko ni iki kiyagomorora? Kuko amasoko yo tuzayavugaho kugera mu minsi 7. Nta teme y'umunsi tuzajya tugira itariho amasoko, kuko intego yacu ni ugusibura amasoko yacu. Wirirwa uvuga ngo ntabwo washyingiwe. Ninde wafunze amasoko y'iwanyu? Ninde watumye iwanyu badashyingira? Ninde utuma iwanyu mubyara mutinze? Ninde watumye iwanyu mushaka mutinze? Ninde utuma mukora mugacuruza ariko mukagiraho mutarenga? Ninde wabikoze? Rero ndagira ngo nkubwire, ntitwitaye ku wabikoze, nta nubwo twitaye ku wagomeye amasoko. Umuntu Bibiliya yitayeho ni umuntu ushaka gufungura amasoko mu buryo bw'ubumana. Isoko yawe ifunguke. Hari icyo Imana yavuganye nawe? Wowe se hari icyo wumvisheho Imana ivugana nawe muri aya materaniro? Uyu ni uwa mbere w'iminsi 7. Ndagira ngo dufatikanye dusenge. Ariko mbere yo gusenga hari ibibazo byabajijwe. Kuri iki kibazo cya mwene data wanditse abikuye kuri izi nyigisho turimo twiga uyu mwanya, aravuze ngo none se mushumba wacu mumfashe, ni gute nakora iby'Imana ishaka ko rimwe na rimwe shaka kubikora nkisanga nabaye mubi kurushaho? Komeza usome n'ibindi. Bwa mbere twabibabwiye, nababwiye ikintu cyatuma umuntu akora iby'Imana ishaka. Erega iri jambo ry'Imana, aya masengesho narababwiye ko tugomba kuyakora ateguwe puwe ku yindi. Intambwe ya mbere nababwiye idutera gukora iby'Imana ishaka ni ugusoma ijambo ry'Imana. Icya kabiri tugashyira mu bikorwa iby'iryo jambo rigize rite ritubwiye. Icya gatatu gishoboza gukora iby'Imana ishaka nababwiye ni ukwirinda ibintu byanduza imitekerereze yacu. Ikintu gituma unanirwa kugera kuri ibyo bintu giterwa n'ubwinshi bw'ibiri mu mitekerereze yawe. Kuko ubwinshi bw'ibyo wabonye ni nazo ngano z'intege nkeya umuntu agira mu buryo bw'umwuka. Yego. Ubwinshi bw'amagambo uvuga ku munsi, ubwinshi bw'ibiganiro wumva, ni nabwo bwinshi bw'imbaraga zigucogoza mu buryo bw'umwuka. Yego. Biba byabaye byinshi bikivanga. Rega ndagira ngo ibi mubizumve. Iyo umuntu yumva byinshi byanduza ibitekerezo, inshuro wakira byinshi, demo ufata byinshi bibi, demo ubamo mubi munini. Iyo uri kuba mubi munini rero, kwirwanya no guhita utera intambwe ngo ugere mu bwiza bw'Imana, ukora iby'Imana ishaka, biragorana. Bigusaba intambwe ku ntambwe. Soma ijambo ry'Imana, iyo niyo basic.
niyo ntangiriro. Soma ijambo ry'Imana, icya kabiri ushyire mu bikorwa iby'ijambo rigize rite rikubwiye, ubikora umunsi ku munsi, si iminota myinshi. Fata 5, fata 10, fata 15, senga. Iyo ufura uve muri ba bantu mwaganiraga batavuga ibigize, itandukanye. Numara kwitandukanya, siga ikigare. Numara gusiga ikigare, jya mu iteraniro. Numara kujya mu iteraniro, uko umwuka wera agenda amanuka, agenda agucaginga, avidura ibitekerezo, agukuramo imiterere n'imitekerereze ya Satani. Icyo nicyo cyitwa kuzuzwa. Ntabwo twakuzuza umwuka wera atabanje kukuvidura, arabanza akakuvidura. Ni iki rero kituma uyu muntu akomeza kuba mubi? Ni inshuro ukomeza kugendana n'ababi, ni inshuro ukomeza gusevinga ibibi, ni inshuro ukomeza kubyumva, ni inshuro ukomeza kubireba. Gabanya rero. Aha, uyu nawe aravuze ngo mwiriwe neza. Ese ubwo uyu baravuze ngo ese ubwo icya mbere si ugusenya urufatiro rwa Satani kugira ngo dukore iby'ubushake bw'Imana? Ubwo abyumva gusenya urufatiro, sinzi icyitwa urufatiro kuri we, nibyo, ariko abivuze muri context yumvikana. Nibyo, urufatiro rwa Satani se mugira ngo rwubakwa he? Rwubakwa muri twebwe. N'urufatiro rw'Imana rwubakwa muri twebwe. Muri twebwe rero urwa Satani rwagezemo rute? Rwagezejwemo n'ibyo twabonye, ibyo twumvise. Noneho ibyo twabonye n'ibyo twumvise, ibi mu byumve muri iyi context. Ibyo wabonye n'ibyo wumvise nibyo utekereza. Ibyo utekereza ni kuteye, uko uteye ni kugenda, uko uteye ni kuvuga, uko uteye ni ukora. Iyo ni imiterere igenga imigenzereze. Iyo ni imigenzereze rero ibyara imigendere. Ni urufatiro rwa Satani. Ijambo ry'Imana ni urufatiro, risome ukora ibyarwo, urasenya urufatiro rwa Satani. Icya kabiri, wibuze kongera kumva no kureba bya bintu byanduza imitekerereze. Twihute. Uyu nawe aravuze ngo njyewe ndumva icya mbere ari ukwirinda ibyo umuntu yumva bidafite umumaro. Imana imuha umugisha abikora atyo. Uyu nawe aravuze ngo mwibuke uravuze ngo mwibuke mudusobanurire n'ukuntu tuzajya twiyakira. Murakoze. Ubwo sinzi ibyo avuze kwiyakira ari ibiki. Ubwo ni ukwiyakira mu buryo basoje amasengesho se? Ubwo wenda sinzi icyo yarashatse kuvuga. Ntabwo twashyizeho kondisiyo. Ndabisubiramo. Umuntu atake nk'uko ababaye, yiruke nk'uko icyo ahunga kimwirukanka. Twebwe ntitubabwire ngo mwiyirize ubusa, turaba turi gushyiraho umurongo musanzwe mumenyereye, ariko mu buryo bwo gusabana n'Imana mu buryo bw'umwuka. Ushatse wasonza iyi minsi yose, ushatse wajya urya nimugoroba, ushatse wasenga wariye, uko ushoboye wiruke bingana nk'uko uri guhunga, utake bingana nk'uko ubabaye, urire bingana n'intimba yawe. Wowe ni wowe uzi uko uzigenera bitewe n'uko ushaka kubana n'Imana. Ntabwo nshaka ko uruhare ruza ari itegeko. Ntabwo nshaka ko ruza ari itegeko. Ndashaka ko ruza rungana n'ubusabane dufitanye n'Imana muri twe. Amen. Amen. Uyu nguyu aravuze ngo Uwiteka ume gukora ibyo ijambo ryawe rivuga. Ubwo ni Uwiteka ubimuha uyu muntu? Nibyo, ni impano ituruka ku Mana, ariko umuntu yemera gukora. Kandi ikintu kiriho rero, nta muntu Imana yimye ibyo. Buri muntu wese afite ubushake bwo gutangira kureka ibyo Imana idashaka muri we. Yego. Uyu nawe aragushima, aravuze ngo murakoze ku bw'aya masomo mushumba. Imana imuha umugisha. Hari undi wigeze yabaza ngo, umwe wabajije ngo umugisha wawe iyo ujarajaye ujyahe? Iya migisha ijarajara niyo abapfumu batanga. Yego. Umupfumu ubwo ntabafasha ibintu byejejwe? None se Marise, hari umwana wanduye ubaho? Umwana ni umwanda uturuka ku Uwiteka. Noneho nyumva rero, nta bantu bajya kuraguza z'abapfumu bakabaha abana. None se umupfumu aramurema? None njye narababwiye, umuntu ushobora kuboha amasezerano yashobora no gutanga ibisubizo byayo. Bibiliya ivuga iki? Daniyeli yamaze igihe asenga, ibisubizo bimanutse bigira bite? Birafatwa. Uwabifashe yabiha n'undi, yabitanga. Urakoze. Niba nyine yabifashe, no kubitanga byashoboka. Ni ukuvuga ngo uwakunyaze yanatanga ibyo yakunyaze. Yego. Ibyo byo birumvikana. Murakoze. Wenda twasoza. Imana ibaha umugisha. Reka twitse iminota mikeya dusigeho umuramyi.